Makuta. Yampereza pera zo gukoramutsa je nta nurukoma mbiba naba nkibonye. Makuta. Chérie. Oui. Et comment est-ce que tu as fait? Tu as fait un peu de imbaraga ngo wataye kandi ukunda mugabo mwiza ndagukunda cyane kuko buriya iyo mba ntagufite umuntu ariko ndi kwangara rwose urakoze no kujya kugira ndashaka kujya kugurisha alimentation yanjye kuko ndabona umuntu uyirimo ashaka kwikirira niwe ngiye kwikiriza cyeri urakoze ariko gusa nako nishimye neza pe kuko utekereze nawe ari wowe umaze iminsi hano waravuye mu rugo utababwiye urumva ibyo bintu bya bishimishije uvuze ngo iki simbika ubwo se no gushaka kunkura umuntu mu nkovu gusa ngo nta rugo ngira se ngewe ubuse ndi hamwe nande hamahamwe urwaye intambara watangije ntabwo ari we wambwiye ngo ugiye kunshakira ngo umuntu utuma mbyara none nuko utangiye kwivugisha nuko ariko mu byo twavuganye ntabwo ibyo kubana nk'umugore n'umugabo byari birimo ikindi ibyo kudasubira kwa Makuta nabyo ntabwo byari birimo ni wowe wafashe umwanzuro wo gukodesha inzu yawe aho nanjye mbigufashamo ariko ibyo bindi ntabwo byari birimo ndagira ngo umenyeshe neza ko iyo ari imiteto urimo aha ni mu rugo rwanjye nawe umva nanjye najya nkubwire ngo aha si mu rugo rwanjye aha ni mu rugo rw'inshoreke yanjye kandi nizereka ibyumvishe simbika ubu njye nawe none tugiye kujya mu miguruko ndagira ngo umenyeshe ko nta mahano ndusha uri igipangu ntabaza kugeza naho n'Makuta nawe ubwe abyumva nawe ubwe akaza akambabarira ko n'ubundi mbona ibi ngibi n'ishusho yamara imyangaro gusa nta n'ikindi okay nanjye ndicara hano nta kurya nta kunywa mpaka simbika ugomba kurya ukanywa ukaryama nyuma y'ibyo ugakura n'inshingano zose z'umugore wawe sasa waba ubyumvise neza kareke ndavuze ngo mbare ipantaro mvira ahangaha kareke si wowe mbwira ase kareke mvuze ingoma cyangwa okay Nubu se birukanwe nabwo urashaka amafaranga. Umuntu se ko naguhaga nyine kwa kwa rukiri mu kazi nkigukeneye vuga nti ugende kugira ngo uje uzagaruke ubusinga ukeneye kandi mbobere ndakwinginze. Unyibagirwe nkuko yibagiwe. Nangiye kuvuga nawe ariko unyibagirwe burundu. Urumva? Uzajye mbona nk'umuntu bisanzwe duhure bisanzwe kandi nabwo nta nakana kamwe kize kabaho. Ciranga. Ngo nufate ibyo ugiye. Kandi nawe uvuze nabi. Ngiye ngaho niruka. Tiruka. Hako se ubu ibyo byemezo byose ufashe no kwema kuta gusa cyangwa harimo n'izindi mpamvu. Kati mvira. Aho bose kumusa. Hano niho basi bahaye se mpani. Ngahaye ibyo byose byo njyana mu rugo. Ko ni mpembwa nzajya gusoza n'isore mu kazi.
Kandi ibyo nkubwira ubyumve nk'ukuri ariko nyine ngo hari uwitwa mama Gatesi nutinda gato mvara mwinjiramo pe ndakurahiye ariko ubundi ako kagure kaba kanshakira iki ku mugabo ko atari bwo bwambire nkumvise ariko umunsi nzasanga hari akagure kari iwanjye kazambura nzagatwika kabyumve gashaje ariko rwose munduku ntabagore mwikunda uzagatwika se wowe uburi wenyine ntumaranye iminsi na Simbikangwa cyangwa wagize ngo Makuta we nta ntiyabimenye ari nayo mpamvu ngo agiye kwizanira undi mugore nawe urahuri ku mugabo wifitiye Nzeri na Cenderi cyakoze urasekejura n'ababaje ariko ubundi gihugu nimba atari bimwe byo guteka imitwe kuko ubundi ni nde wabwiye Makuta ko njye nawe turi kumwe ko nawe ejo ubundi yabinturiye gusa hose mama muri ntago ari mu Rwanda hari ubwo mwihisha noneho se ko bizwi ko mama muri rogi mva akamubwira ikintu kimwe cyakora nako singiye kuzaba umunyamagambo nyine moto nada ngiye ubu nafashe umwanzuro wo gukomeza uri kumva gukomera ku busugi bwanjye kuko nabonye nta kwihanganira ibintu by'abagabo nabonye hariye ngo wambonye he muko Sharero nje nago ndi nyirurugo sibyo ariko nyine naza ndaza kumukubariza ikibazo sinzi niba ashaka umukobwa umukozi w'umukobwa ariko nyine ndaza kugerageza naza mukubariza kindi kandi hano na numugore uhaba ubwo se urumva nanjye simba hano nuko ndi hano gusa kubera kwiga nindangiza kwiga nzongera kubana na mukuru wanjye ngo barindira nze kuza kubanza kukubariza mbese mukuru wawe nta mukozi akeneye Shana goma heruka meruka yo kera ariko nyine simbizi neza ndaza gukomeza ngo barize kuko nubundi umuntu wese urabizi hari igihe aba ari inzira y'undi muntu kugira ngo agere ku kintu urakoze cyane disikuntu uvuga uri umwana mwiza watuma umuntu yigarura icyizere cy'ubuzima mu minsi yashize hari aho nagiye gusaba akazi barande warambwira ngo si ubundi nkamwe mwavukaga mujyayo mbishe mbabaye numva nitakaje icyizere cy'ubuzima
Uya shaka ari pole sana ikindi kandi ntago ugomba kwiheba kuko hari gihe umunsi bari bibi ejo bikaba byiza sibyo yego ariko nibize kubuza kumbariza boss nazajya nkora nta nta kibazo we nsigira nimero zawe sibyo ndaza ndaza kumubaza nibiramuka bikonze nzaguhamagara sibyo Sawa, kwa kwa zi na mbuzi. Sheri, Sheri kujia na chenu mbuzi? Akusawa mga mbuma magara kukua, mjena utulazira. Hari kwa situ tanazira, nani mbuga wakara ngomvichu mga mutazira nyakugira? Jesendi wa badamu nako uri babagabo bahora bahagarika badamu kwa mwivone. Baba vugisha mbese bigize impfizi z'akarere nakoze umurenge niko reka nkubwire wa mugabo fasha rwose n'ukomeze kunkurikira ariko rwoje nta nubwo nzikibazo ufite kuko gye nari mvuye ku kazi kwanda nenzanya amafaranga tujye guhaha nta buri nzikibazo ufite umva nakubwiye ngo ntiwongere kunkurikira urajyumva neza okay ngaho mu rufunguzo noneho nigiye mu gurasanga na rufunguzo mfite subira ku kazi bagucumbikire iwanje nacumbira hari ese nkubaze mado uribwa kuri ryanzo hari amabati yange gera ku 10 ngamabati ariko ushobora kubunyibagiwe amabati yawe ari kuri ryanzo na amabati 10 umbwiri bati mwuko rigura njye nyagusubiza umviri wanje kandi kindi kandi nabimenye utazabona nkwihorera tubana iki giye cyose ntuzu kagira ngo ndikigorye umuntu w'umugabo uje kubyarana na murumuna wanje mbeshya nguri mu kazi uje kubyarana na murumuna wanje harya ngo nuko ngo bitagenda bite he reka nkubwire hacumbiriri wanje genda uje kubiyuba nubundi ugenda utambwiye ntumbwira genda uje yujya iwanje nacumbiri hari kandi bibubwa mbere n'ubwa nyuma uvugana nanjye cyo nibyo kataza kohereza bitembijyaniwe wenda tuzanye tubisangira mwa gatonga ahubwo nyine akazi kazaba saba nasubiye no kazi kanje teko nena nakikuyeho kamya suzukuru ariko ni nubutse ikindi gitekerezo siko muri iminsi makuta ari wenyine cyo nagenda nkajya kwa makuta hanyuma kabonera n'umwanya mwiza wo kumusaba imbabazi z'ibyo ababyeyi banjye bamukoreye sinama yubona inzimara usuye abari umwanya mwiza wo gusaba imbabazi makota muri izi kondisiyo ndimo siki mbanye ninde bigira nimwe akabyara sinitoze ibintu byo gusenga ndabishobora Makuta, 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 makuta.